Ngo iriya ndirimbo ngo yaciye ibintu, ngo abagore barayibyinnye i Rubavu. Ndababaza, hari urwego na rumwe rwa leta rwari rwavuga ko iteje ibibazo? Allô? Allô? Oui. Yes. Mama, umeze ute? Meze neza. Abantu bari kumbwira ngo ntabwo unzi. Ubu ndi mu kiganiro, bamereye nabi, bari gutera comment ndi kukuvugira. Ngo iriya ndirimbo ngo yaciye ibintu, ngo abagore barayibyinnye i Rubavu. Ndababaza, hari urwego na rumwe rwa leta rwari rwavuga ko iteje ibibazo? Niba se DJ ayifite mu mashini, yabuzwaga n'iki kuyicuranga? Icurangitse se yabuzwaga n'iki kubyinwa? Batirimo ibintu bigize bite? Ndavuga ntaho isi igeze, uriya muhanzi si we wa mbere uririmbye amagambo asa kuriya, ahubwo buri umwe agenda yahindurira izina. Inyito. Inyito. Niba rero hari abandi 10 bamubanjije bakaririmba, tukabifata nk'aho nta cyabaye, we muragira ngo azirike ibyo? Ndetse na nawe bakubwiye mu gitondo. Cyane, na cya gihe iyo ndirimbo regiza nabyo twari twabikora. Nabyo dogita rero yaje noneho ashyiraho akadomo, aravuga ati: "Ibyo sindanayumva, sinyizi." Ati nta nubwo twigeze tunamuhamagaza. Nta nubwo twigeze tumuhamagara, ibyo bintu nta Ati nubwo- ikibazo nta nubwo gifitwe na G Taff, ikibazo gifitwe n'abayumva bakanayishyigikira, bakanayibyina. Niba bumva ari mbi bayireke, ariko umuhanzi we afite ibyo yanditse. Ye numvishe ejo bundi uriya muhungu asobanura. Uwayiririmbye G-Taff. Ubuzima noneho ubundi hari ukuntu ajya yitwara ukabona arimo arakora ibintu atabishaka, ariko yumvishe hajemo biriya bintu agenda uwo munsi ku murongo, wagira ngo yari afite disikuru yateguye. Ah, okay. Ariko njye numva bisobanura, yasobanuraga ibisubizo bitandukanye n'ibyo mwe mwumva mu matwi. Yavuze inkira, yagereranyaga iki n'iki, yagereranyaga ibintu wumva biterekeranye, kandi nawe ibyo avuga ukumva ni aje kubiburana byaba ari byo. Namwe ibyo mutekereza, ari mwebwe ba nyiri kwandika indirimbo, namwe ibyo muvuga byaba ari byo. Asoza nayo avuga ko indirimbo ifite ubutumwa. Allô? Allô? Oui. Yes. Mama, umeze ute? Meze neza. Abantu bari kumbwira ngo ntabwo unzi. Ubu ndi mu kiganiro, bamereye nabi, bari gutera comment ndi kukuvugira. Uba wibereye mu ntambara zawe, bamereye nabi rwose. Umva Jackie. Oui. Hari ibintu urimo gukora bitari ku mwanya nkwiye kuba nkoraho. Ubutaha ntuzongere guhamagara umuntu uri kuganira mutumvikanye, sibyo? Urakoze cyane. Ndakubaha kandi, ariko Nanjye ndagukunda, mama. hari ibintu murimo gukora bidafitemo ikinyabupfura n'uburere. Oya, nta kibazo, mumbabarire he. Akubwiye ngo iki? Mama wanjye. Akubwiye ngo iki? Aravuze ngo hari ibintu muri gukora bitari byiza, urumva, bitarimo n'uburere. Yego, ariko impamvu mbivuze gutya, njyewe impamvu mbikoze gutya, ni ukugira ngo mbumvikanishe yuko ari na mama wanjye, ari wa muntu wicara akanangira inama, akananyandikira, akangira inama, akanampamagara, akamvugisha ngo: "Mwana wanjye, gutya na gutya." Urumva impamvu mbikoze, mw'Abanyarwanda mwe, nagira ngo nce amazina, kuko Soti yari ari kubimbazaho, n'undi wese yabyibazaho, nk'uko namwe muri kwibaza kuri ibyo bintu ngo Scovia yakoze gutya na gutya. Nta gikuba cyacitse kuba Scovia yaravuze ngo hari abantu atazi, nta gikuba cyacitse.